ikaze kuri Irisa TV. Ikaze kuri Irisa TV, turabakunda, turabishimiye, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu. Nkuko mumaze kubimenyera rwose, nitwa isimbi rya Yesu. Ndi mama w'abana bane, nkaba umugore wa Irambona Hervé, nkaba umunyarwanda kazi. Ndabakunda cyane, nkaba umukristo, nubaha Imana, ndasenga. Ikindi ni iki, nkaba nkunda urugo cyane, nkakunda umuryango, nkakunda n'urugo rubanye neza, kandi nkifuza ko ingo zabana neza. Kuri uwo musozi, mu misozi irindwi ibaho ikorerwaho, umusozi wa famiye umba ku mutima cyane. So ndabakunda rero, niyo mpamvu wa Irisa TV nicyo cyayizanye, nicyo cyaje. Twaravuze tuti nshobora gutanga contribution yanjye kugira ngo iki kintu cy'ingo zisenyuka kigire ahantu tukigabanye cyangwa se kinarangire mu izina rya Yesu. So uyu munsi twaje muri part 2 y'amahame arindwi yo kubaka urugo rwiza. Turabiseguraho ko cyacitse ukuntu, ariko kandi turahari kugira ngo twongere tubabwire ayo mahame arindwi. Ibyo bintu birindwi, s'il vous plaît, nitubifataho neza, nitubigenderaho neza, bizatugeza ahantu heza cyane. Ndabibizeje rwose rwose yuko hari amategeko n'amabwiriza ya buri kintu cyose. Kubaka urugo ni abantu benshi bakunda kubivuga yuko ngo urugo rwawe si kimwe n'urwanjye. Ntabwo ibyo bintu rwose nabihakana rwose pe, kuko umugabo wanjye si we wawe, urugo rwanjye ukuntu rufunksiyona si cyo kimwe n'urwawe. Ariko sorry, hari ibintu duhuriraho, hari ibintu duhuriraho. Nk'uko umuntu atwita umwana we afite ADN yo mu rugo rwe, nyamara tukabihurizaho twese ukuntu umuntu yatwita anywa amazi menshi, umuntu yatwite akicara igihe kinini, abyimba amaguru, hari utuntu twinshi tw'amahame, amategeko n'amabwiriza. So Imana yaremye rimwe, ishyiraho system ibintu byose bigomba gukoreramo. Burya nubona ibintu biri gupfa, ujye umenya ko hari akantu k'agakode, hari system, hari uburyo ibintu byakagombye kugenda. Utabikoze uko byakagombye kugenda, bigatuma bitari kugenda nk'uko byagombaga kugenda. So icyo ni ikintu kigomba kutubera nk'aho ari ibanga kuri Irisa TV cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese mu buzima. Ubuzima bufite ukuntu bugenda, bwakagombye kugenda. So iyo bitari kugenda nk'uko byakagombye kugenda, ukabona bigenda nabi, ujye umenya ngo hari ibanga rimwe. Urishakishe ahantu hose, warishaka usenga, warishaka kubaza inshuti, cyangwa ukaza kuri Irisa TV ukajya n'ahandi, because muri iki gihe knowledge is everywhere, ubumenyi burahari rwose ahantu hose. Icyo umuntu yashaka, yaba guseka, yaba ubugoryi, yaba iby'ubwenge, birahari. So hari amahame rero arindwi abantu bubakiraho ingo kandi bigakunda. Ibi bintu dufite ubuhamya bw'abantu byubakiye, dufite ubuhamya, dufite experience yuko ibi bintu iyo byagenze neza uko ari birindwi bikora. Bwa mbere twavuze ku kintu cyitwa communication, tukivugaho cyane rwose, sindi bugisubiremo uyu munsi cyane. Tuvuga ikindi kintu cya kabiri twavuze ngo make yourself happy, wiyiteho, uyishakemo umunezero. Aka kantu twakavuzeho turavuga tuti umunezero wawe ntuzigere uwutegereza mu wundi muntu. Iyo utegereje umunezero mu muntu runaka, ntabwo ushobora kuwubona, upfa utanezerewe cyangwa ubaho utanezerewe. Umunezero wawe ugomba kuwishakamo. Yes, mu mitoma tujya dutera turavuga ngo you are my happiness, uvuga ibintu byinshi cyane, ariko burya umuntu akunezeza yasanze nawe n'ubundi n'ubusanzwe unezerewe somehow. Niyo mpamvu dusaba ngo ushake inshuti, ushake ibyo usoma, ushake ibyo wumva, ushake ibigusetsa, ushake ibigukiza umuzi w'agahinda n'umubabaro uri mu mateka yawe, ubanze uwukuremo, uganirize ababishinzwe cyangwa se n'umuntu runaka w'umwizerwa, umuganirize urugendo rw'ubuzima bwawe uko bwagiye bugenda. Please ubivuga, please ubikurayo, bigenda bishira
hamwe na wa muzi ugenda womoka cyane cyane kubasenga burya uzegera Imana ubwira Imana ibintu byakubayeho byose bikubabaje kuko niho honyine Yesu yaravuze ngo nimuze muze munsange ndabaruhura muza n'imitwaro yanyu so muri ya mateka n'imibabaro harimo imitwaro twayijyanira Yesu tukayivana mu mitima yacu kuko niwe wikoreye intimba zacu n'imibabaro yacu ahitamishwa nayo ibihano byose byagombaga kuduhesha amahoro yabyishizeho nyamara kandi nta byaha yarafite so ikituma rero yabikoze ni kugira ngo twebwe tube free yaraboshywe yarakubiswe yabaye nabi kugira ngo twebwe tube free kandi Yesu yazanye freedom azana freedom indeed niyo mpamvu rero dusaba ngo nyabuneka umunezero wiwutegereza hanze ushakemo eskize umunezero ugomba kukuvamo umunezero ugomba kuwibonamo nusaba mugenzi wawe muri couple ukawusaba umugabo wawe cyangwa umugore wawe nukura zawubura wo kuguha kuko ntabwo azamenya aho ari bukore kugira ngo wishime cyangwa se unezerwe hagati aho ngaho dutandukana ikintu kitwa kwishima no kunezerwa kwishima ni ibintu de passage bicaho umuntu akakubwira akantu kakagushimisha umuntu akagukorera surprise ukishima umuntu akakubwira akajambo kakagushimisha umuntu akakubwira donc kwishima na kantu kapasa hari yakakagenda ariko umunezero uva in deep ni kintu kiva mu imbere maranga mutima ukumvura nezerewe so Imana iduhe rero kwishima kandi duhe n'umunezero bive ahantu kure icyo ni icya kabiri cy'inkingi yubaka umuryango amahame ihame iryo ni ihame nutishaka mu munezero ntawuzabona mu wundi muntu hanyuma icya gatatu ni ikintu cyitwa freedom mu rugo muri famille muri couple muri foyer hagomba kuba ari ahantu h'umudendezo hagomba kuba ari ahantu hatari ukwifunga hagomba kuba ari ahantu umuntu arelaxiriza mu buzima busanzwe Imana irema famille irema foyer irema mu rugo ni ahantu h'umunezero Imana yahateganyirije umunezero nubwo mubona muri iki gihe ari ahantu umuntu abantu benshi bavuga bati iyo ndi mu rugo ingeze mu rugo mbona ibibazo umugabo ntabwo abahari umugore ntabahari ntabwo ariko byakagombye kugenda ubundi Imana yaremeye urugo kuba umunezero w'abantu abana umugabo n'umugore so hagomba kubamo ikintu cyitwa freedom iyi freedom ni iki wifunga umugabo wawe wifunga umugore wawe wifunga abana bawe mugerageze mubwirane amahame amategeko n'amahame y'urugo rwanyu le principe mugenderaho nimurangiza ugerageze kamema urekere umuntu akantu kaga freedom gato nibagiye kureba mama we nibashaka kujya kureba inshuti ze nibashaka kugira iki kamema umusigiremo ako kantu kaga freedom ntaba ari ahantu afungiranye urugiye he uravahe ugiye sangahe ugomba kugaruka izi saha ugomba ibintu nk'ibyo biraryana cyane byo kufunga it seems like urugo rubaye gereza cyangwa rubaye prison cyangwa bibaye muri internat nayo ya indigira ama discipline menshi nayo ngiye kuhavuga handi nize ariko habe ahantu ha relax kameme relax irekure gatoya ntiwumve ko ari ahantu ugiye gufungiranirwa uzajya wirigurira no urugo ni ahantu h'umunezero ni ahantu umuntu yifuza kuruhukira ni ahantu umuntu yarakwiye kuba yicaye mu kazi ugakumbura mu rugo so iyo byatangiye rero kuba nta freedom ihari harimo gufunga umuntu harimo gutahira ku nyuro harimo gutahira ku bigambo bibi please mwoka byaramwe bantu muri couple bantu mufite ingo ntabwo mu rugo ari ahantu ho kubwiranira amagambo mabi ntabwo ari ahantu ho gucyurirana tous les jours umuntu gucyurira gutuka birabishye rwose wowe uri kundeba ukaba uri no kunyumva ndakwinginze kugira ngo dukemure icyo kibazo niba warakomerekeye mu rugo hamwe na mugenzi wawe musohoke hanze gatoya mushaka ahantu mujya kwicara muvugane mucoce ibintu umubwire uti iki n'iki cyarambangamiye iki n'iki tuveyo twabishoje ariko tugaruke muri Edeni yacu tugaruke mu rugo tuze tunezerwe iyo rero nibanga ihame ni ihame rya gatatu
ihame rya gatatu rivuga ngo freedom, ugomba kugira free ama free mu rugo hagomba kuba ahantu ha relaxa, yaba uri umugore uri kunyumva ariko iraho rwose kujya wirwa ufunze isura wabigize intambara. Kuba umugore ntabwo ari intambara, you know, kuba umugabo ntabwo ari intambara, wibigira intambara. Take it easy, kubera icyo ushaka kubigira. Umupapa bayifashe gutya, umumama bayifashe gutya, umumama bayikomeje, umupapa bayikomeje. Iyo umumama ahuye n'umwana agomba kumubwira ngo we wambaye gute, we wambaye pari intambara. Yaba wenda tuvuge umuntu ari kurwana na aduye, ariko ubundi habaho igihe cy'amahoro, habaho igihe cy'amahoro. Njya mbibona abasirikare bacu bambaye neza, bagira teningo zo kuri tere, bakagira na teni zo muri biho, ukabona bambaye neza, ukabona bararyoshye, ukabona baratambuka neza. Kameme nta nzara, nta bya bintu by'amastresse byinshi. Nubwo tubizi neza yuko bafite ukuntu bahora bari trend kandi bambariye urugamba, ariko at least ukababona ntabwo babonamo intambara tous les jours, cyangwa kwa kundi bikoreye amablende. Hari ukuntu umusirikare uri ku rugamba bafite intwaro nyinshi ku buryo biba bimuteye ubwoba. So ariko muri iki gihe turagenda tugahura nabo kwa muganga, nge nibo bajya bambyaza. Ndabakunda cyane. Iyo umurebye wumva ufite morale, wumva uryohe, wumva uri secured, wumva ugiye uri mu maboko y'umuntu kameme mwiza udafite satani mu mutima we. So urugo rero tureke kurugira intambara, reka tuhagire ahantu umuntu afite freedom, umuntu ashobora kuvuga atari kuvuga ngo nimvuga barankosora. Tivuga ari igihe umuntu aba ari mu rugo avuga ati nimvuga umugabo arahita ndeba, nimvuga agafaransa cyangwa ikinyarwanda nabi arankosora. Umugore nawe ati ningenda gutya arambwira ngo suko. Ibintu byo guhora ukosora mugenzi wawe please, mwatubabariye ko twize ku ishuri aho bahora bakosora imituku tugiye no kugira n'imituku mu rugo. So twihangane, mu rugo haba ari ahantu hari ama free, hari freedom. Tugerageze turelaxe, abantu bareke bakine, bakore hasi, burire, you know, bagire n'icyo bamena. It's okay, ntabwo ari intambara. Nta gikuba gicitse umwana amennye ikirahure, nta gikuba gicitse umwana amennye amazi hasi. So wibigira intambara, take it easy. Wifunga kuba wenda tuvuge, ndavugira n'abantu baba hanze batagira n'abakozi, kuba utaroza amasahani cyangwa utarahaguruka nano wifunga isura. Reka amasahani aba ari muri lavabo, relax. Wowe ube wibereye aho ngaho, si itegeko rwose ko ibintu byose ubikora nk'aho uri robo cyangwa se uri akamashini. Reka mu rugo aba ari ahantu haryoshye. Niba wumva unaniwe, banza uruhuke, ushyire amaguru hejuru. Numara kuruhuka, uhaguruke ujye gukora ibyo bindi wumva ugomba gukora. So ninde wakubwiye ko ugomba gupfa nk'ipunda wiri gukora ibintu kandi udafite n'imbaraga zo kubikora, cyangwa se wumva udashaka kubikora? So turakwinginze kugira ngo iri hame rya gatatu urishyiremo agaciro, kuko ni ihame rifasha n'ibindi byose kujya mu murongo. Kane, emera mugenzi wawe uko ari, ukirinda kumva ko mu rugo ari ahantu ba processing a transformation y'umuntu runaka. Ntukamuhoze ku nkeke. Aha, aka kantu karenda gusa n'akakandi ka freedom, ariko ahangaha ho noneho ni bya bindi byo kuvuga ngo mwemere ukwari, mwemerane n'amateka ye, mwemerane na background, mwemerane na n'ubuturage bwe. So ntago tuva hano hamwe. Hari igihe usanga umwe muri couple yarahawe uburere runaka, uburere bw'ububirigi bw'ububelge, bwa bundi bw'amategeko n'amabwiriza, bicara gutya, bareba gutya, bahekenya gutya, bamira gutya, ibya bindi. Noneho ukihurira n'umuntu wivuriye ahantu mu cyaro cyangwa se muri interior, cyangwa ataragize umuntu umushyiraho iyo inkeke z'ibyo z'ukuntu agomba kugenda. So iri hame rya kane riravuga ngo tubabarire, wemere mugenzi wawe ukwari, umwakire ukwari, umukunde ukwari. Ibintu byo guhora umukosora, ntabwo mu rugo ari centre ya transformation, ari ahantu umuntu azaza ameze nk'aho yagiye ku ikosi
igituma abantu badahora ku ikosi kose igira umwaka imyaka ibiri se cyangwa se n'amashuri baravuga ati tuziga imyaka itandatu tuziga imyaka ibiri tuziga umwaka umwe ngiye muri formation runaka ariko se mu rugo nzahora muri formation y'imyaka ingahe aho umuntu ahora kubwira ati ndashaka kumera gutya ndashaka ko umera gutya nutamera gutya njyewe ndakubwiza ukuri ngo ntabwo bizashoboka ko tubana uratekereza kuba ku nkeke ingana gutyo so mu rugo ihame ry'indi rya kane mwemera ukwari gerageza ntubihirwe cyane birashoboka ko ufite umugabo cyangwa umugore utazi kwambara neza birashoboka ko umufite ari bizarre avuga ibigambo ashaka yego buri muntu agomba kubera undi umugisha akagerageza kumuvana ku rwego rumwe akamushyira ku rundi but by example gerageza ubu urugero ariko nanone ntufunge isura igihe mugenzi wawe ataragera ku rwego aba wa undi wifuza kwabawe iyo hagiye kuba centre ya transformation umwe muri mwebwe abari gukora ikintu kitari cyo ntabwo umugabo ari mwarimu umupolisi umu entraîneur w'umugore we ntabwo umugore ari umu entraîneur w'umugabo we ntabwo ari ahantu twaje gufata uburere ibyo utarezwe na mama wawe utabirezwe na papa wawe n'ababyeyi no mu bwana biragoye kubyiga ukuze so bikanabiha cyane kubyigishwa n'umupartner wawe mu rugo rwose reka mbabwize ukuri iri hame turishyire mu gaciro ntabwo ari ahantu ho guhora utunga urutoki mugenzi wawe uhora umubwira ngo wagiye umera gutya wagiye umera gutya reka nkubwire ahantu hari ako kantu muzambwize ukuri urukundo ruragenda urukundo rurashira uwo muntu ukumva nturi kumwiyumvamo kubera iki yigize sinzi ukuntu nabyita ariko namwe murabyumva nawe ibaze ikosi mu gitondo ni ukubyuka mucaka ni ukugenda hariya gukora amatizi n'ibindi byose ikosi rya gisirikare cyangwa se n'ayandi makosi yose ari accelerated aho wiga bakavuga bati reka twakiselere twige igihe runaka kuva mu gitondo gera saa kumi n'imwe mwicaye muri kureba ibiki runaka ubwo buzima nta muntu waba uba mu buzima bwose kandi ubuzima bwo mu rugo nta n'umuntu ukubwiye ngo wenda tuzabana imyaka ijana cyangwa ingahe ntawe uzi iminsi dufite so kuki utatuma ubuzima buryoha ko ntazi n'iminsi nzamara guhora wifuza buri munsi transformation wagiye wambara neza wagiye ukora ibi wagiye ukora ibi wagiye umera gutya wagiye umera nka kanaka wagiye oya nyemerera ako kantu tugakosore rimwe na rimwe ibintu bimwe na bimwe tujye twirengagiza turebe ku ruhande kugira ngo urugo rube muri couple aba ari ahantu umuntu yiyepanise umuntu aryoherwa umuntu yishimira you know icyo ngicyo rwose twari tugikeneye kucyumva nk'ihame rya kane ihame rya gatanu barakubwira ngo respect yourself and your time wiyubahe wiha agaciro ukorere ku gihe iki kintu kirakomeye cyane buri muntu muri couple muri couple umupartner wese afite inshingano ni nk'ihame ryo kwiyitaho no kwiyubaha no kubaha igihe kubahiriza igihe gihe turi kumwe kigaheshwa agaciro kubahiriza umwaka runaka ibintu twiyemeje gukora ibintu twiyemeje kugeraho ukabikora wiyubashye ukiyubaha ugaharanira kwiyubaha kuko iyo wiyubashye wubahisha mugenzi wawe niyo wiyubashye mu byo uvuga wiyubashye mu byo ukora wiyubashye mu ma promise ugenda uprometing wiyubashye ahantu hatandukanye no mu kazi ahantu mutari kumwe ibaze iyo uhuye n'umugabo asa nabi ndeje uhita wibaza ku mugore we cyangwa iyo uhuye n'umugore ahantu runaka niyo bataba bari kumwe n'umugabo we ariko uhita wibaza ngo umugabo w'uyu muntu so please iri ni ihame riryoha mu buzima muri couple muri relationship mu rugo wiyubahe urumva wiyubahe wubahiriza igihe rwose gatandatu igihe uzige gushima ushake ibyiza bya mugenzi wawe ubizirikane kandi ubimushimire ubimubwire appreciate each other iri ni ihame riryoha muri couple nurishyira mu gaciro nurishyira mu bikorwa ndakwizeza ko uzagira urugo ruryoshye wige gushima mugenzi wawe ushake utuntu twaba tubiri dutatu please ugenda urakara muri ya mahame twagiye twumva iyo bitagenze neza haruguru
bituma urukundo wumva rukuvuyemo, bituma wa muntu mubona ko ari mubi ukirengagiza cyangwa ukanibagirwa. Please uvuge ibibi bye bigenda bijya hejuru y'ibyiza bye, bigenda bitwikira ku buryo uzisanga ushobora nko gutekereza ngo nta cyiza wa muntu agira ariko aragifite. So irihame rero rya irihame rivuga ngo ubaha mugenzi wawe, umushime, wige kumushima, wige gushakisha ibyiza bye, wige kubireba. Noneho akarushije kandi kuba keza no kubimubwira. Umwicaza umubwira uti shere nkunda uburyo ukora cyane, uri umugabo uzi gukora cyane, ndabigushime. Uwicaza umugore wawe umubwira uti mugore mwiza, ndagushimiye uburyo uorganiza uorchestering utuntu twose two mu rugo ugasanga tumeze neza. Iki umuntu adashoboye burya yakagombye kugishimira mugenzi we ugishoboye. So tugerageze irihame rirakora, rikora umuti cyane. Iyo mwicaranye ahantu mugafata umunsi umwe mu kwezi, mu mezi abiri mukasohoka ahantu cyangwa se mukajya n'ahantu mu rugo mu nguni ahantu tu mukicara mukakora akantu kameze nk'inama. Niba mu kazi dukora ka buri munsi, habamo ama meeting, habamo umunsi wo kwa mbere meeting day, hakabaho amasaha isaha imwe yo gusubiramo uko ibintu biri kugenda. Kuki mu rugo tutafata igihe cyo kwicara ngo dusubiremo ibintu uko biri kugenda? Umubwire ngo ndagushimiye kuko aka kantu iyo ugakoze mbona ari keza, bizatuma agira nawe morale. Icya karindwi nk'ihame iravuga ngo have integrity, uzaharanire kuba inyangamugayo. Aha, mu buzima bwawe aho uri hose, umugabo, umugore cyangwa se n'umwana tumushyiremo ahanga, uzirinde umugayo, uzaharanire kuba inyangamugayo. Wirinde kwiba, wirinde kwiyandarika, wirinde igisebo, wirinde umugayo, wirinde ibiyobyabwenge, wirinde ikintu cyose anexe, kuko kigayisha mugenzi wawe, kigayisha urugo, kivana reputation mu rugo, gituma mugenzi wawe umutima we ubihirwa, akagenda yumva akuzinukwa buhoro buhoro. So iyo umuntu ari inyangamugayo, ukirinda umugayo hanze, amadeni, ukirinda kwambura, ukirinda kuvugana nabi, ukirinda kujya gutiragura, ko gutira tugiye gusura umuntu runaka aje gutira imodoka, icyo kintu ntabwo ari cyo rwose. Mu bunyangamugabo yo habamo kunyurwa nuko umeze, mu bunyangamugayo habamo kunezezwa nuko umeze, mu bunyangamugayo habamo kubaha mugenzi wawe, kudatukana. You know, hari abagore batuka abagabo babo, hari abagabo batuka abagore babo, ukamutunga intoki, ukamubwira nabi, ukamwikokomora, you know, ukamwimyoza mugenzi wawe. Utwo tuntu twose ntabwo ari ubunyangamugayo. Tugerageze tube inyangamugayo. Iryo ni ihame rya karindwi mu mahame yubaka urugo. Murakoze cyane. Twabivuze, ihame rya mbere ni communication, ubuhererekanye. Communication ishobora kuba verbal, ishobora kuba non verbal, ishobora kuba atari ukuvuga, ishobora kuba ari ukureba mugenzi wawe ukamenya ko ababaye cyangwa yishimye cyangwa ari guca mu bihe bibabaje cyangwa hari ibintu mu kazi bitari kugenda neza. Communication, kuganira ni byiza, ariko kandi no kwitegereza mugenzi wawe uko ameze nabyo ni byiza cyane, abikubwiye cyangwa se wabyitegereje. Icyo ni icyaka cya mbere. Icya kabiri twavuze ni ukuharanira kwishima wowe ku giti cyawe, make yourself happy, ntubitegereze muri mugenzi wawe. Aka gatatu ni kugira freedom, tukarelaxa mu rugo, ntabwo ari muri gereza, ugerageze urekere mugenzi wawe freedom. Pana kumukora umubaza amafaranga yagiye hehe, like uri umupolisi cyangwa se uri umuditeri cyangwa se uri umu agent de credit. Na agent de credit ntabwo akugenda ukeretse iyo warengeje iminsi yo kwishyura cyangwa se bigeze habi. Hari n'amabanki rwose y'imfura atirirwa gutesha umutwe cyane, ingwate yawe baba bayifite. So nawe mu rugo mugenzi wawe, ingwate ni njyewe mba ndi butahe, ingwate ni wowe uburi butahe. So rero niba ingwate uyifite ndi butahe, wandeke akantu kaga freedom gakeya. Amafaranga kwirirwa umbarira buri munsi ibaze gukorera amafaranga bakanaya kubariraho cyane. Abagore cyane cyane twisubireho icyo kintu, n'abagabo barabikora. Agahura kuguhoza ku nkeke, watwaye 50,000 biri he, like ntabwo ufite uburenganzira bwo kugura amazi mu nzira cyangwa se no kohereza mu
mushuti wawe wari ukeneye cyangwa se ukenjoyinga nawe gutanga akantu kaga freedom na kagatatu kane n'ukwemera mugenzi wawe ukwari kuko ntabwo ari centre ya transformation gatanu n'ukwiyubaha no kubaha mugenzi wawe gatandatu uzige gushima ushaka ibyiza bya mugenzi wawe karindwi ugire integrity ube inyangamugayo muri byose ndabashimiye cyane kuri Lisa TV ni yari part 2 ya cyakindi nari nabemereye murakoze cyane ciao ciao.